izina rya Yesu Kristo umwami wacu amahoro Imana itanga akomeze kubana namwe muri aka kanya rero nejejwe n'Imana yuko twongereye iminsi yo kubaho kandi kaba iduhaye wa mwanya mwiza wo kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo Imana nishimwe cyane uyu munsi twasomye ijambo ry'Imana ryabonetse mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli bice 7:18 ndetse no mu Zaburi 137 no mu rwandiko no mu butumwa bwiza ku bwanditswe na Luka ibice 4 Imana ishimwe cyane twasomye amagambo meza muri Daniyeli n'inkuru tumaze iminsi dusoma ahangaha rero muri ibice bya 7:8 baratubwira amayerekwa atandukanye Daniyeli yagiye agira aho yabonaga inyamaswa z'uburyo butandukanye mbere yabonye inyamaswa enye zifite ibisobanuro byabyo ndetse akomeza abona n'ihene ntago turi butinde mu bisobanuro by'izi nyamaswa muzasome muri iki gice cya Daniyeli ibice 7:8 muzabona icyo izi nyamaswa zasobanuraga ahubwo nagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana ngira ngo dutindeho iminota mikeya iboneka mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 4 turaza kandi no kuvuga ku mirongo mikeya yo muri Zaburi 137 Imana ikomeze kuduhana umugisha muri ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 4 baratubwira uburyo Satani yagerageje Yesu Imana ishimwe kuko hari igihe ijya yemera yuko n'ibigeragezo bigera ku bantu bayo atari uko bacumuye cyangwa se atari uko bavuye mu buntu bwayo ahangaha rero naje kubonamo inyigisho ikomeye ivuga ngo ibigeragezo nta muntu n'umwe bitajya bibasha kugeraho Satani nta muntu n'umwe abasha gutinya kuko yahereye no ku mwana w'Imana Yesu amugerageza bizi neza ko ari Imana amugerageza bizi neza ku byo yamugeragereshaga we yabaga yarangije kubibona ariko arangije aramwigerereza kuko Satani nta muntu ajya atinya ahangaha rero Yesu ngo yaramaze iminsi 40 atarya atanywa arimo asenga arangije Satani aramwitegereza aravuga ati wajya kumugerageza aragenda aramwegera arangije atangira kumutega imitego y'uburyo butandukanye ariko Yesu we kuko ari Imana mu bumana bwe yabaga yarangije kumusoma agasoma ibiri mu mutima we byose akabibona kubera ko ari Imana imenye ibihishwe amutsindisha ijambo rikomeye ngira ngo umuntu wese ugeragezwa cyangwa se uhuwe n'ibishuko bya Satani yabasha kwifashisha ahangaha nta kindi kintu Yesu yamubwiraga usibye kumubwira ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe Imana ishimwe cyane Satani rero akoresha uburyo bwose bushoboka kugira ngo agerageze Yesu ariko ntibyamushobokera ariko ijambo rikomeye mbona rinateye ubwoba riri ku murongo wa 13 w'igice cya 4 aho handitse ngo umwanzi arangije ibyo amugerageresha byose aramureka amutega ikindi gihe Imana idufashe kandi tugirire neza iri ni ijambo rikomeye ryatumye ntekereza cyane kubera yuko iyo turi mu isi tuba turi ku rugamba tuba duhanganye n'ibintu by'uburyo butandukanye tuba duhanganye n'isi tuba duhanganye n'umubiri tuba duhanganye na Satani tuba duhanganye n'imyuka y'ahantu ho mu kirere itagaragara ibyo duhanganye nabyo ntabwo tubasha kubibonesha amaso rero iyo Satani aguteze uyu munsi akabona ukabasha kuba maso imitego yuko ayitambuka ntabwo atuza ntabwo arekeraho ahubwo agutega ikindi gihe iki ni ikintu gikomeye cyane kubera yuko Satani ahora ashaka strategi z'uburyo bwose yadutegamo niba uyu munsi abonye umunaniye ngo agutega ikindi gihe ahangaha rero na Yesu ngo ibintu byose yamugeragereshe yabonye bidakunze arangije ngo aramureka amutega ikindi gihe Imana idufashe bene data munyemerere dusaba Imana imbaraga kugira ngo tujye tubasha
kunesha, kuko uyu munsi Satani nakunanirwa ejo azagutega. Imitego ye ni myinshi kandi za mu buryo butandukanye, ariko Uwiteka ajya dushoboza kuba maso kugira ngo imitego ye tujye tubasha kuyibona kandi bijye bidushoboza kumenya uko tubyitwaramo. Imana ishimwe cyane. Ibigeragezo ntaho bitagera. Muri Zaburi twasomye uburyo Abisiraheli ngo bicaraga ku migezi y'i Babuloni ngo bakwibuke iwabo bakarira, hanyuma nabo bari bari mu bigeragezo bikomeye, kuko ngo babashakagaho ngo ababajyanyeho iminyago ngo babashakagaho indirimbo. Mutekereze namwe kuba uri ahantu urira ufite umubabaro utishimye utari mu gihugu cyawe, noneho abantu bakaza ngo mwaturirimbiye. Ese koko iyo ndirimbo wayirimba bigashoboka? Nabo bari barimo bageragezwa. Ariko hari ijambo nagira ngo uyu munsi tuzirikane ryo ku murongo wa kane muri iyi Zaburi ijambo 37. Barabasubije ngo twaririmbira dute indirimbo Uwiteka mu mahanga. Imana ishimwe cyane. Bababwiye amagambo meza bati turi mu mahanga. Iyo uri mu mahanga ntabwo uba uri iwawe, nta jambo uba ufite, nta bwisanzure, nta ndirimbo wabona. Aravuga ngo ntabwo twaririmba turi mu mahanga. Mu yandi magambo, Uwiteka ntabwo wamuririmbira uri mu byaha, ntabwo wabasha kuririmba ngo bimunezeze cyangwa binezeze umutima wawe uri mu mwanya utari mu mwanya yishimira. Rero nabo bumvaga ko nibava mu mahanga bakagera mu gihugu cyabo aribwo bazabasha kumanura inanga zabo bakaririmba bakanezererwa Imana. Imana ishimwe cyane. Nagira ngo rero bene data nsoze mbifuriza gukomera, kuba maso, kurwana, guhangana n'imitego umwanzi Satana adutega imyamba turasaho, ariko tubifashisha kuba maso, gusenga no kwegera Imana, kuko niyo izabasha kudushoboza byose. Hanyuma rero twamara guhagarara mu mwanya wacu umwe tukaririmba indirimbo, kuko ntabwo twaririmba indirimbo ngo bigende neza turi kuri urwo rugamba, turi mu mahanga, turi ahantu tutanezerewe, turi mu byaha, turi kugeragezwa. Iyo ndirimbo ntabwo igitambuka neza. Iyo uri mu mihe bibi ntabwo ubasha kuririmba ngo bigende neza, ariko Imana ijya ibasha gutanga imbaraga, igatanga ihumure, abantu bayo bakagubwa neza bakabasha kuyiririmbira. Ibyo ngibyo rero nibyo mbasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen.